Ni inkuru rero rwose yo ku munsi w'ejo DJ Brian nabo bari kumwe mu modoka barokotse impanuka ikomeye ubwo bari baturutse mu karere ka Rusizi bagana mu mujyi wa Kigali. Bageze rero Nyamagabe nibwo imodoka yaje kurenga umuhanda ubwo DJ Brian yari akatiye umuntu wari mu muhanda si umwe mu bakora umuhanda. Brian yari ati urebye nta muntu wakomeretse bikomeye ariko turashaka guca kwa muganga kugira ngo badusuzume neza Imana yakinze akaboko. DJ Brian yaravuga ko Imana yakinze akaboko niyitaba Imana. Yaravuze ati ibyo byose nubwo umuntu yaba atapfuye ariko umuntu yaca no kwa muganga. Umuntu yaca kwa muganga akabasha wenda kumenya uko umubiri uhagaze, kuko baravuga ngo akenshi hari igihe umuntu ataviriye inyuma aba yaviriyemo imbere, bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bwe. Ariko ubona ko imodoka yo yangiritse cyane mu buryo bubi cyane. Ntekereza ko ni amasomo meza ku buzima, cyane cyane ko buriya umuntu nyine arapanga, umuntu ashobora kugira wenda ibye. Nanjye rero nkaba ndimo ku Virusizi mu bitaramo bya Iwacu Muzika. Nkaba ndimo ku Virusizi mu bitaramo bya Iwacu Muzika, impanuka rwose iba nyireba, ariko ukurikije ukuntu imodoka yarenze umuhanda byakugora kumvisha umuntu ko bavuye muri hano nk'ukomeretse. Mu by'ukuri ubona ko hari umugambi nyine w'Imana kandi witwa Yago Pondate the Preacher the Mr. Vibrator. Uyu nguyu akaba afite indirimbo nshyashya yitwa Oceania, kabisa ari kumwe na Pasi Kizito, niwe waririmbye ngo umugambi w'Imana si uw'ejo. Kuko umugambi w'Imana si uw'ejo. Nabonye benshi banavuga bati nyamuneka musabe imbabazi Yago, izi ni ingaruka z'icyaha zigenda zibageraho. Abibuka uwitwa Yona. Yona uyu nguyu yari umuhanuzi w'Imana. Reka nse n'umuntu ubwirizamo gake, ariko biraza gusa uraza gusanga bifite ahantu bihuriye n'ibintu byawe kuri DJ Brian. Ushobora gusanga n'undi n'umugambi w'Imana kuba yarokotse. Dushime Imana ko yarokotse n'umwe mu ba DJ beza dufite hano mu Rwanda. Ndamutse mvuze ko ari n'umwe mu bakobwa ba mbere, ni uwa mbere rwose, impaka yaraziciye, sinaba mbeshya. Yona yari umuhanuzi w'Imana, nuko Imana imutuma inini we kuburira ubwoko bwayo. Ariko Yona ko atashaka kubura ubwoko bwayo bw'Imana, ashaka ko burimbuka. Uko yashaka ko ubwoko bw'Imana burimbuka, arakwepa. Bamutumye Niniwe ajya i Tarushishi. Abantu basomye Bibiliya ndibaza ko turimo tugenda tujyana. Bamutumye Niniwe ajya i Tarushishi. Yes, nizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza, mukurikira Infinity Omega Media TV. Umunsi ku wundi aho tuba tugaruka amakuru agiye atandukanye, ariko mbibutse ko nyamuneka nizere ko umuntu wabyutse akumva arahumeka, akumva ameze neza, niyo waba ukennye, niyo waba utariye, ariko uba ugomba kuba ushima Imana nibura. Biriya niba ngo mu bino byiza duhore dushima, abantu rero bakwiye kujya bashima Imana nyine muri ibyo byose. DJ Brian rero warokotse impanuka ikomeye cyane y'imodoka ye yarenze umuhanda ugari mu mihanda za Nyamagabe ku munsi w'ejo arimo ava mu gitaramo yari acuranzemo i Rusizi. Amashimwe ni yose, ariko kandi koko amashimwe ntiyanabura kuko ukurikije ukuntu imodoka yangiritse. Uramutse uvuze ko nyine amashimwe atabura, naba rwose mvuze ngo umuntu yaba avuze ukuri. Amashimwe ni ngombwa kuri DJ Brian. Gushima birakwiye kandi gushimanikeza ko ari umuco mwiza. Rero navuga ngo ahari DJ Brian afite byinshi mushima Imana. Kubona imodoka ishobora gukomereka cyangwa se ikasa naho yangiritse ku buryo bugaragara n'amaso, ukabona umuntu yavuyemo ari muzima, ibyo ngibyo bikwereka nyine ko mu by'ukuri buriya gushima Imana bikwiye kubaho. Ni inkuru rero rwose yo ku munsi w'ejo DJ Brian nabo bari kumwe mu modoka barokotse impanuka ikomeye ubwo bari baturutse mu karere ka Rusizi bagana mu mujyi wa Kigali. Bageze rero Nyamagabe nibwo imodoka yaje kurenga umuhanda ubwo DJ Brian yari akatiye umuntu wari mu muhanda si umwe mu bakora umuhanda. Brian yari ati urebye nta muntu wakomeretse bikomeye, ariko turashaka guca kwa muganga kugira ngo badusuzume neza Imana yakinze akaboko. DJ Brian yaravuga ko Imana yakinze akaboko niyitaba Imana. Yaravuze ati ibyo byose nubwo umuntu yaba atapfuye ariko umuntu yaca no kwa muganga. Umuntu yaca kwa muganga akabasha wenda kumenya
kumuriro hagaze kuko baravuga ngo akenshi ari giye umuntu atajiri inyuma aba yaviremo imbere bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bwe ari kubona ko imodoka yo yangiritse cyane mu buryo bubi cyane nakeza ko na amasomo meza ku buzima n'ajyane ko buriya umuntu nyine arapanga umuntu ashobora kugira wenda ibye umuntu ashobora kugira ingendo zitandukanye umuntu ashobora kubaho apanga imirimo itandukanye ngo bade mu gitondo we namvuye hano ngiye hano ariko byose hari igihe ugendera n'ugereyo bitewe n'uko byose Imana ibibizi nimugire rero imodoka bari barimo yo yangiritse cyane dore ko yaguye munsi y'umuhanda aho yakuwe n'imodoka yagenewe guterura izindi amakuru ahari avuga ko DJ Brian wari utwaye yikanze umwe mu bantu bari gukora umuhanda arwana no kumukatira ngo atamugonga birangira imodoka itaye umuhanda nari ndi mu muhanda ariko sirenze kare Brian ndi imbere imodoka nari ndimo yari undi yari kurikiranye niyo ngiyo ariko hagati hacagamo indi tuzura ngo hacagamo imodoka imwe turi inyuma y'iyo ngiyo yari inyuma ya Brian ariko urebye ukuntu iyo modoka yarenze umuhanda ya Brian mu byukuri ni ibintu ngira ngo munatapfa gusobanura umuntu nyine ngo amubwire ko ari ibintu byoroshye cyane nkanje wabirebaga navuga ko ngira ngo ni ibintu utapfa gusobanura umuntu nyine ngo mwumvishe ko ari ibintu byakozwe gutyo gusa par accident kuba umuntu yarokoka ntabwo ari par accident ahubwo nyine ni umugambi w'Imana ibi ngibi rero navuga ko wenda kuba byaba cyangwa n'ibibe kuba umuntu yashobora kuba iyo mpanuka imeze gutyo ngiye niboneye imodoka irenga umuhanda bikaba Imana ikamurinda byose ni umugambi w'Imana byose ni umugambi w'Imana ahubwo nyine Imana buriya ngo itwihanganira itashaka ko n'umurimbuka arya Imana igutiza iminsi yo kubaho ikagenda gutambutsa impfu kugira ngo nibura hari hagire evolution cyangwa se hagire igikorwa ku buzima bwawe bitewe n'uko hari imirimo umuntu aba arimo iyo mirimo ikaba idahesha Imana icyubahiro none igihe kikazagera ugasanga Imana ikwiyongeje igihe cyo kubaho kugira ngo irebe koko niba wava muri iyo mico ni impanuka rero yabereye mu karere ka Nyamagabe aho DJ Brian yari arimo kuva i Rusizi nyuma yo gucuranga mu mpera z'icyumweru gishize mu bitaramo yahuriyemo na DJ Sonia nanjye rero nkaba ndimo kuva i Rusizi mu bitaramo bya Iwacu Muzika impanuka rwose banyireba ariko ukurikije ukuntu imodoka yarenze umuhanda byakugora kumvisha umuntu ko bavuye muri hano nk'ukomeretse mu by'ukuri ubona ko hari umugambi nyine w'Imana kandi witwa Yago Pondate the preacher the Mr. Vibrator uyu nguyu akaba afite indirimbo nshyashya yitwa Oceania kabisa ari kumwe na Pasi Kizito niwe waririmbye ngo umugambi w'Imana si uw'ejo kuko umugambi w'Imana si uw'ejo nabonye benshi banavuga bati nyamuneka musaba imbabazi Yago izindi ngaruka z'icyaha zigenda zibageraho bati izindi ngaruka z'icyaha rwose zigenda zibageraho DJ Brian rero uri mu mashimwe nyuma n'ubundi rero y'iyo mpanuka rwose avuga ko ashima Imana ubu yamaze ntukuvuka kwa muganga bakiyo rwose basa nta kibazo bafite urumva ndamubona musabye ko no gushima Imana koko ariko kandi rimwe na rimwe wenda hari ibintu bibaho kugira ngo niba navuga ngo bibere isomo abandi hari ibintu bibaho kugira ngo bibere isomo wenda abandi bitewe n'uko rimwe na rimwe kenshi cyangwa se kenshi usanga iyo navuga ngo iyo umuntu aciye mu bibazo nk'ibyo ngibyo abakenewe kongera kubona ko cyangwa se abakenewe naravuga ngo komatana n'Imana abakeneye komatana n'Imana mu buryo buruseho kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi navuga ko rero ndamutse mvuze ko wenda ari uburyo bwiza bwo gushima Imana ajya Imana igukorera ibintu kugira ngo irebe ngo ese uyu muntu aritwara gute icyo gihe rero wenda nibyo bishobora kubaho n'ubihe n'agaciro ariko nekeza ko byose nyine biba ibizi hari impamvu yemera ko nyine mushobora gukora impanuka ugasanga bamwe bapfuye
ukavamo waruka wenyine hari impamvu ushobora gutuma nyine imodoka yangirika ariko wowe ukaba wa muzima abazi cyangwa se bajya basoma Bibiliya neza abibuka uwitwa Yona Yona uyu nguyu yari umuhanuzi w'Imana reka nse n'umuntu ubwirizamo gake ariko biraza gusa uraza gusanga bifite ahantu bihuriye n'ibintu byawe kuri DJ Brian Show usa n'uri n'umugambi w'Imana kuba yarokotse dushima Imana kuba yarokotse n'umwe mu DJ beza dufite hano mu Rwanda ndamutse mvuze ko ari n'umwe mu bakobwa ba mbere ni uwa mbere rwose impaka yaraziciye sinaba mbeshya Yona yari umuhanuzi w'Imana nuko Imana imutuma inini we kuburira ubwoko bwayo ariko Yona ko atashaka kuburira ubwoko bwayo bw'Imana ashaka ko burimbuka uko yashaka kubwo ku Imana burimbuka arakwepa bamutumye nini we agitarushisha abantu basomye bira ndibaza ko turimo tugenda tujyana bamutumye nini we agitarushisha amaze kugitarushishi ari mu bwato agenda nuko ifi iramumira ubwato ngo bwatejwemo muhengeri ubwato nyine buribira mu kwibira Yona yinjiye mu ifi ifimira Yona iyo fi yaramujyanye imuruka handi Imana yari yamutumye bivuze ko Imana nyine nago wayikwepa nago bishoboka nibishoboka be namwe nibishoboka nago wayikwepa ngo bigukunde bitewe nuko nyine ukuvuga umugambi w'Imana nyine koko atari uwejo wowe nk'umuntu ushobora kugambira ibyawe ushobora kuba uti yani ni umustari ndakomeye ariko ibyo ntabwo Imana ibireba oya ibyo ntabwo Imana ibireba rwose Imana yubona ko navuga ngo ibintu byayo ni ku murongo byayo ni ku murongo by'Imana ni ku murongo hari impamvu rero buriya impamvu nyinshi ziba zihari zituma nyine Imana itwongera kuramuka ugasanga abo mwavukanye abo mwakoranye barapfuye abumwiganye uracyahari uracyameze neza uracyashima Imana byose ni mpamvu zo gushima Imana iyo ngira ngo naba mwiye abantu ko hari impamvu nyinshi cyane zo gushima Imana zirenga igihumbi hari impamvu zo gushima Imana zirenga igihumbi ariko se nibura turabizirikana tukamenya ngo koko izo mpamvu tuzihaye agaciro cyangwa se n'undi mu gitondo wabyuka ukajya kuri space ugatangira konya gutukana bigayisha Imana kandi Imana yakurokoye igira ngo yikorere hari ibintu ngo biba ku muntu Imana buriya ikabikora ishaka nko kunyuza akanyafu kugira ngo irebe koko ese koko wakikosora ese koko wahinduka ese koko wahindura ibyo urimo ibyo byose rero usanga nyine ni bimwe mu bintu bishobora gusanga byafasha umuntu mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko kandi ngira ngo ndibaza ko nibyo naba mvuze kuri DJ Brian ameze neza yari guhita ajya kwa muganga hamwe n'uwo bari bari kumwe mu modoka barimo witwa Keza umukobwa wasigaye babyinana rero navuga ko buriya byose nyine kuko biba ari umugambi w'Imana reka dushime Imana ko yamurinze ikamwongera igihe cyo kubaho ariko si kandi nk'umuntu wakijijwe nk'umwe mu bantu babatirwe wa mugani aho imirimo yawe hesha Imana icyubahiro ku buryo uvuga uti wa mugani Imana yarandokoye hari igihe Imana ikurokora ari nka test kuko ngo ari ku muntu nyine mweretse ko byashoboka imodoka yangiritse ariko wa mugani ibintu byo nibishakwa ubwo mweretse ko byashoboka reka ndebe icyakosora bibaho bibaho cyane kabisa rero naba kwenda ni namashimwe kuri Brian ni amashimwe ku Banyarwanda muri rusange kuko n'umwe mu DJ beza cyane dufite dushima Imana ko yamurinze kandi nabo bari bari kumwe ngibyo ibyo nababwiye kuri DJ Brian ku munsi wo ku wa kane habagomba kuba Jens Comedy ku munsi wejo muri Kan Kigali za Jens Comedy umunsi turi kwa gatatu ku munsi wejo ku wa kane za Jens Comedy hatuwemo muri Meet Me Tonight harimo witwa Andy Bumuntu n'umwe mu bahanzi beza cyane dufite bijwi ryiza cyane nk'umunyamakuru wakora kuri Kiss FM yaje gusezera ubu ngubu arimo gukorana na UNICEF ishami rishinzwe uburwayi bwo mu mutwe ku munsi wo kwitakira yo 16 n'umundi azari umunsi wahariwe kwita ku bafite uburwayi bwo mu mutwe nibyo ne okay of course nibyo kabisa na 16 witwa rero Andy umuntu yaratumiwe kugira ngo azaze kuganiriza abantu agire n'ubutumwa atanga nabonye mu kiganiro yakoze n'itangazamakuru avuga ko rwose ari umwanya mwiza ati nkuko n'izina ryanjye ririmo bumuntu kuba rero navuga ko nakora
bintu birimo ubumuntu sinaba mbeshe habe na gatoya ashima imana ashima imana avuga ati nibyo nasezeye kuri radio yaramaze imyaka 2 akora ikiganiro morning breakfast kiss breakfast ni ikiganiro abantu bamukundiyemo yongera kugenda ipapiro itandukanye no kuba yarakoraga umuziki aravuga ati rero abantu bafite ikibazo cyo mu mutwe saba no guhezwa kimwe ne uko ni nabo usanga biherwe bamwe nabo ugasanga wenda baraniyahuye ati byose nago bikwiye rwose rero nawe azari mu genzi komeda ganiriza urubyiruko rwanjeze ati azaba ari mu kandi oyitwa Ish Kevin uyu ngo yino umwami wa Trapish yase no umwe mu wazi njyana ya Trapish umwe mu baraperi beza cyane dufite hano mu Rwanda Ish Kevin nawe azaba arimo aganiriza urubyiruko ngibyo rero ibyo naba mbabwiye hanyuma mukomeza kuri cyana Infinity Omega Media dusubire mu biganiro byacu bitaha